Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Reka dusome Yoweri igice cya 2, umurongo wa 23 kugera ku wa 24. Haravuga ngo: "Noneho munezerwe, bantu b'i Siyoni mwe, mwishimire Uwiteka Imana yanyu, kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye, kandi bavubiye imvura y'umuhindo n'iy'itumba nk'ubwa mbere. Imbuga zizadendezwaho ingano, kandi imivure izuzura vino n'amavuta ya elayo isesekare." Amen. Noneho munezerwe, bantu b'i Siyoni. Itangazo uyu munsi: nezerwa, nezerwa mwana w'Imana, nezerwa muntu w'Imana, nezerwa. Uwiteka yavuze ngo nezerwa, kuko ishime, kandi kuko Uwiteka yaguhaye, yazanye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye, kandi ivubiye imvura y'umuhindo n'iy'itumba nk'ubwa mbere. Hari igihe twigeze kubona Imana, hari igihe twigeze kubona gukora kw'Imana. Imana iratabara, Imana iriyubahisha. Amen. Ubu rero Uwiteka aragarutse, nezerwa, hari ibyo aje kongera gukora. Hari imvura y'umugisha, imvura y'umuhindo n'iy'itumba. Iyi mvura yakire. Umuririmbyi yararirimbye ngo: "Mwami, utuvubirire imvura iducunshumukeho, hose habe urujojo, duha umuvumbi wawe." Dukeneye imvura y'umugisha. Hari imvura ukeneye, kandi Uwiteka yabyemeye, yavuze ngo nezerwa, ntiwongere kurira, ntiwongere kwiheba, ahubwo unezerwe, unezerwe, wishime, wishimire Uwiteka, ishimire Imana yawe iki gitondo, kuko Uwiteka hari imvura y'umuhindo n'iy'itumba yamanuye. Kandi icyiza cy'Uwiteka, ukuntu we yabikoze, abikoze ku rugero rukwiriye. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari ya mvura ngo ize iduhitane, iyo ngiyo ni imvura y'ibibazo idafite gahunda, ahubwo yazanye imvura y'umugisha ku rugero rudukwiriye. Buri wese n'ahari, buri wese nuko yari akeneye iyo mvura y'umugisha, Uwiteka niko yamusubije. Mu yandi magambo, Uwiteka yasubije nk'uko wasabye. Ibidukwiriye, ibyo dukeneye biri mu kiganza cye, kandi yamanuye iyi mvura y'umugisha nk'uko nyine umuntu abyifuza, nk'uko tubishaka. Hareruya. Noneho 24 aravuga ngo imbuga zadendezwaho ingano. Iyo imvura iguye mu butaka irasomya, abantu bahinga bakeza. Imbuga zadendezwaho ingano, kandi imivure izuzura vino n'amavuta ya elayo isesekare. Hareruya. Ni Imana yaje kuduha ibyuzuye. Akira ingano zawe, buri wese agira ingano ze. Akira mu mivure yawe nihuzuremo vino n'amavuta ya elayo. Umwami ahabwe icyubahiro, Umwami abisingirizwe, Umwami asingizwe ibihe n'ibihe, kuko yatwibutse akatugarukaho. Yigeze kudutabara, ntitubihakanye. Umwami ahabwe icyubahiro, yigeze kudutabara, ntitubihakanye. Twigeze kumubona mu buzima bwacu, nashimwe, niyubahwe. N'uyu munsi kandi agarutse kongera kutugirira neza. Ibi birabera mu isi y'ibifatika. Izi ngano tuzikeneye mu isi y'ibifatika, kandi iyi mivure yo kuzuzwamo vino, vino ni umunezero, ni ibinezeza, ibintu bijyanye n'ibidushimisha, ni mu isi y'ibifatika. Amavuta ya elayo, reka tubwire Imana ngo: "Mana, iyi mvura wazanye iy'umugisha, turagushimira." Kandi dushimire Imana ko noneho imbuga zacu, cyangwa se ububiko bwacu, cyangwa se aho twashyiraga ibyacu, imyaka yacu yeze, hatakibayemo ubusa. ahubwo hajye kudendezwamo ingano. Imana iduhaye ingano iki gitondo, imivure yacu Imana yujuje. Abari bafite imivure irimo ubusa, bari bafite imivure icagase, hari icyo Uwiteka yakoze. Kandi ntiyabikoze gutyo gusa ngo arangize, ahubwo yadusukiye n'amavuta. Akira amavuta yo kwishima, akira amavuta yo kuvuza impundu, akira amavuta y'umunezero, akira amavuta yo kugumya gukizwa, akira amavuta y'ijambo ry'Imana, akira amavuta y'igikundiro, akira amavuta yo kugumya guseka, akira amavuta n'ibintu bitwemere. Wari uzi ko ugira icyangiro, ibintu bikakwanga, isi ikakwanga, abayo abatuye ku isi nabo bakakwanga, ariko ibyo Uwiteka yabikuyeho. Yazanye amavuta mashya, akira amavuta mashya mu mperezo yawe, mu buzima bwawe. Umwami ashimwe, buriya amavuta turayakeneye. Hari umudamu nkunda wa Obadiya uba muri Bibiliya, Obadiya wa mugabo wabagaburiye bya 7000 byari byihishe mu buvumo by'abahanuzi. Umudamu we niwe wuriya wagiye kureba Elisa, amubwira ngo ko abana be bagiye kubafata. Obadiya yari yarapfuye kubera rya deni abantu bariye ibiryo bariye bya biryo, hanyuma ajya kubwira umuntu w'Imana ati: "Umukozi w'Imana, ni wowe yakoreye Imana, ahisha abahanuzi mu buvumo, agira ate? None utwana twanjye baratujyanye." Ngo Imana yamwishyuriye rya deni ikoresheje amavuta, kandi aba n'umucuruzi w'amavuta. Hareruya! Aya mavuta Imana ituzaniye natwe kuri uyu murongo wa 24 rero, Imana ishimwe. Aya mavuta adutunge, adutungane n'abana bacu, kandi atwishyurire amadeni nk'uko Uwiteka yabikoreye umugore wa Obadiya. Iyi vino ituzanira ibyishimo. Bibiliya iravuga ngo vino iberaho gusetsa, Zaburi ya 84 umurongo wa 12. Kandi imivure yacu igumye yuzuremo ibyo dukeneye byose. Buri wese agira ingano ze, buri wese agira vino ye, buri wese agira amavuta ye. Uwo Uwiteka agusubize uko wamusabye, Uwiteka ahaze kwifuza kwacu muri aka kanya. Papa, turagushimiye, tugushimiye ubuntu bw'umunsi, tugushimiye igitondo cyiza cy'ihumure, tugushimiye umunsi mwiza wo kunezerwa. Twakiriye umunezero, hareruya! Twakiriye uyu munezero watuzaniye, turakwishimiye Mwami w'abami, Uwiteka Imana yacu, Adonayi we Mana nzima, Elishadayi we Mana ikomeye, turakwakiriye, turakunezerewe Mwami. Iki gitondo niwubahwe, imitima yacu iciye bugufi imbere yawe Gitare, imitima yacu iranezerewe kuko utugarutseho, urongeye uragarutse, twigeze kukubona, uragarutse Mwami, utugiriye neza. Haleluya, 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 haleluya! Utwitayeho, nushimwe, nushimwe Mwami. Haleluya, ko imbuga zacu zitabayeho ubusa, udukenuye ukatugirira neza. Haleluya, tumaze umubabaro, utwujuje ibyishimo. Haleluya, udusutseho amavuta, uduhaye amavuta yawe mu mivure yacu Mwami, ugize neza mu buzima bwacu, turabyakiriye. Iyi mvura y'umugisha turayakiriye mu ngo zacu, turayakiriye mu miryango yacu, turayakiriye mu buzima bwacu. Ahari hari ubutayu habaye agasi, hari hameze nk'amagufa yumye, ibyo byose ubikuyemo. Haleluya, ahubwo udusukiyemo imvura y'umugisha. Urakoze Mwami, turabyakiriye. Ubu buntu bufatane n'umunsi wacu na buri saha y'uyu munsi, aho turi bujye hose, mu byo turi bubemo byose, nta kwiheba, nta maganya. Turagushimiye ko ukuyemo kwiheba mu buzima bwacu, ukaba udusukiye vino y'umunezero n'imvura y'umugisha. Turagushimiye ibyari ibibazo biduhagaze imbere ko ubikemuye, kuko udushyiriyeho ingano, ukadushyiraho vino n'amavuta, kuko udusukiye umugisha. Haleluya, iyi mvura y'umugisha yongeye kugwa mu buzima bwacu, mu mibereho yacu, mu byacu. Haleluya, ukaduhindurira amateka. Mana urakoze, Papa urakoze, turagushimiye ko tutagumye kuba uko twari tumeze, ahubwo twibutse n'igihe cyo kwibukwa nawe. Urakoze Gitare cyacu, urakoze Mwami wacu. Turanezerewe n'ushimwe, tugusize hejuru Uwiteka, niwe Imana igira neza. Icyubahiro no gusingizwa no kuratwa n'ibibi byawe. Asante Yesu. Haleluya, haleluya. Amen, amen.